Diches. Umva. Oya Emi ntabyo nyumvishe. Yewe. Ubu ndikumirwa. Mwarimu we. Mwarimu. Nimu mure baraji. Mwarimu. Mwarimu nyine. Iyo ni ubukwe. Umva. Iyo ni ubukwe. Nawe rero yagize ubukwe sheri wiwe yambwiye ati kwa heri. Ubwo nanye reka muririmbire rwanda. Zanira uwo muntu hana ambwira ukuntu ashobora. Mana nyagasani. Kumukobwa ngo arakwanze ngo. Hello. Yadufatiye mu ndi muntu. Mbega. Halo. Halo. Waramutse. Waramutse ya. Waramutse. Umeze ute. Nda. Emi. Karame. Yambi. Yambi ngo umuntu yiyahuye ra. None je. Emi. No kuri kwimanda gushyigikiye pe. Ubuzima nubwe uburenganzira nubwe bwo kwiye ibyo jihad ari kutwibwirisha ngo mwe ngo we ya karan none se nawe wabikora yewe mbonye ko ari ngombwa ku burenganzira bwanjye nakwiyahura utyo hari umuntu ufite uburenganzira bwo kwiyahura arabufite neza yakwiyahura itegeko ya ye atabufite ntabwo yakwiyahura ababufite kubera ko ubuzima nubwe itegeko n'iryo agomba kuryiha none se rikamubwire jya ubu uyu mukobwa arasigarana nandi uzajya umujyana ku mwaka mu bwato nabonye bicayemo koko itabanza wita jiha ndagukunda ndagushyigikira ariko aho hoho kuvuga ngo kwiyahura ndiriki oya aho si turi kumwe mureka agende tumuha agakemurusha wasanga ariko kandi umva ngo ikiye ko abantu biyahura none se ko n'umuntu arushyigikiye urabikora hi yego ra turavuga kugira ngo ejo bundi nawe nihagira umuntu kwanga ntibizatume wiyambura ubuzima jihad ndakumva ukuntu ngukunda nuko nyine utakemera kunkunda nawe nyanza nakwiyahura kabisa nawe nakureka ukagenda genda uya ni mba kuko bimeze njye wo kugira ngo wiyahure sinakwanga aho kugira ngo wiyahure sinakwanga yanyuze ngo uravuze ngo kugira ngo kugira ngo yahuru zanyanga uya ntabwo nakwanga rwose umva ubwize ukuri sinteze no kuko uhaze ndakora nimba arumvishije ngo umuntu wavuga aryano yabonaga aricyo gisubizo noneho mwarimu mwarimu we umuntu wize we umurezi utanga amanota umurezi ariko umurezi abarezi ko bari kuducika tureba ko yego ye barezi murajya he iha yo cyakoze njye mbona uri baho umunyamategeko byari kubasaba cyane kubera yego mana uzi ko wagira ngo yego kora nko mu rwego rwa leta iyo hejuru iyo ngiyo mu mategeko iyo ba metere n'ibiri genda pe kubera ko endi jura kwitonda data nanjye niyo mpamvu nduma muhaho ujye wicecekera ubihorera ujye urumuhaho ndabareba nk'abibwira mumureke yigendere se tumubwiye ngo agire iruhuko ridashira cyangwa iruhuko ridashira se gute umuntu wiyambuye ubuzima bwe shana yari ahaze mwana jya ubyihorera mwana sha byihorere gusa niwe wenyine wanzwe muri iki gihugu ariko mwagiye mureka kwanga abandi bana koko mwaba mukobwa gusa jihadi nimwe mu bitero umva jihadi ngaho mukunda ugenda umuzure none nkubwire ngo iki yapfuye yiyishe ntawamwishe nimba umuntu akubwiye ngo ndakwanga ariko se dufite nta rukundo tugira abantu batwanze ko tutiyeho mwongerere sha noneho kame umuhungu benshi ko abakobwa aribo nk'uko biyahura reka twumve n'abandi shu ndabakunda kabisa rero n'ubwo mpamvu wa nyuma nyuze tunota dusigaye mujye mutundekera ariko ubundi mu ntori abandi bajye bihangana kubera ko mba ibyuka mva hari umuntu warebye muri telefone yanjye arambwira uyu mujihadi ko ndi bagiye kuzagusaza
Funga butu jikomando we peti Emenu rimo Hara kubonye mu muganda Oya naribi Hara kubonye sana umukecuru Oya Ibyo sinshi Ibyo nibinde Eh Kuko nshobora kutawuzamo mwene mama kawuzamo cyangwa n'umuturu n'umukozi Seravi Ariko njewe rwose ubikobwa n'abayushye bisabuka Bamureke ya mama Ariko Chira mga chuma harjo hururaye Mwure politike Hato zumu rugu Chewe nara Mazimisi mwuri chana nama youtube Eee Eee Kwe ya soba anuye Eee Nakasa mutuke Eee Sinzi katku ijendiri Yara soba anuye rugose jewe ndabju mfanda fugani okay Eee Ni bon Harindiri mifuga ngo koma sava beba cha blage Ya arine sana Kaguchi ni machi Ungorero Acha blage we Nana Yes inshuro amahanga yagerageje gushwanyaguza u Rwanda ruherereye imbere ruherereye imbere bagakubita ariko bakagwa igihwereye imitwe ya benshi ubu yashushe yaba abashaka kwiyamamariza mu matora ya perezida w'u Rwanda rugiye gukora ahurijwe hamwe na y'abadepite igitangaje amatora y'u Rwanda ntashyushya imitwe y'abanyarwanda gusa ay'abanyamahanga yo iba yatogosa iyo ni inkuru iri ku gihe.com dukesha iyi nkuru tugiye kubabwira niyo matora ya kane ya perezida w'u Rwanda rugiye kujyamo nyuma ya genocide yakorewe abatutsi akaba ariyo ya mbere abaye u Rwanda rumaze imyaka 30 rutekanye kuva rwabona ubwigenge inshuro zose u Rwanda rwagiye rujya mu matora muri iyi myaka 30 ishize za birantega zagiye ziba anyinshi byumvikana ko n'ubu zigomba kwitegurwa ari nyinshi nubwo habura amezi abiri ngo abanyarwanda bigaragaze mu dusanduku utw'amatora imitego y'amahanga niyagiye icika u Rwanda mu bihe by'amatora rwabaye nka wa mutwe munini utarengwa n'imijugujugu
icyakora rukagira imana ruka abyitwaramo neza imijugujugu ikavunika itararugeraho cyangwa rukayi ikwepa igafata ubusa. Amatora 2003 ari nayo ya mbere u Rwanda rwarurugize nyuma ya Jenoside yakorewe Abatutsi mu mwaka w'1994. Imitego yari yabaye myinshi kugeza ubwo indorerezi z'Abafaransa zafashwe n'ikiniga ku mugaragaro ubwo byatangazwaga ko Twagiramungu yatsinzwe amatora. Abakandida bakomeye bahabwaga amahirwe muri ayo matora ni Paul Kagame wari wa FPR Inkotanyi na Faustin Twagiramungu icyo gihe wari waje nk'umukandida wigenga aturutse mu Bubiligi. Igihugu cyakoronije u Rwanda yari amazemo imyaka isaga umunani ari impunzi. Faustin Twagiramungu yahawe ubufasha bwose bushoboka n'amahanga yifuzaga kongera kubona u Rwanda ruyobowe n'abo Ububiligi rwise nyamwishi ndetse ajya kuva mu Bubiligi yasize yijeje ko byose bizagenda uko babyifuzaga kuko benshi mu Banyarwanda bari bakuru icyo gihe izina Twagiramungu bari barizi cyane muri politiki. Twagiramungu yiyamamaje igihugu cyose ambasade z'amahanga zifite zifite icyicaro i Kigali zimuba hafi zimutera inkunga yaba iy'amafaranga morale gusa birangira abonye amajwi 3.5%. Niho yakomoye imvugo yuko yatowe na bake beza icyakora aba imfura yemera insinzwi asubira i Bruseli amaramaze. Umwaka w'2010 nabwo habaye amatora ya kabiri. Noneho amahanga yazanye imitego y'amoko yose bahindura umuvuno batega iyi imbere n'inyuma ngo itabyara ikimasa izabyara inyana. Uwo mwaka watangiranye ibibazo guhera muri Gashyantare kugera zitangira guterwa i Kigali, grenade zitangira guterwa i Kigali, ibintu byaherukaga mbere ya Jenoside yakorewe Abatutsi mu mwaka w'1994.